Boliviya yinjiye mu bihe byihutirwa cyane mu cyorezo cya Covid-19. Amatorero yose yarafunzwe kandi ibikorwa by'amadini n'ibindi bikorwa by'itorero byarahagaritswe kubera gutinya gukwirakwiza virusi. Amatsinda mato y'abizera yatangiye guhurira mu ngo muri El Alto, umujyi wa kabiri muri Boliviya. Guillermo yarasenze cyane aravuga ati ni gute abantu bashobora gusenga muri iki cyorezo. Igihe rero Guillermo yasangaga igitekerezo cyamuje mu mutwe, yibaza uburyo yava mu mujyi akajya gukorera ibikorwa ahantu h'ubutayu, maze arasenga cyane kandi abifashijwemo n'abayoboke benshi b'itorero, ahitamo gusengera Imana ku musozi uri hejuru ukikije umujyi. Itsinda ryahisemo umusozi witwa Waña Quta cyangwa se ikiyaga cyumye. Abagabo 8 b'iryo torero bitabiriye amasengesho y'Isabato ya mbere, ntibacika intege, bakomeje guhura buri Sabato. Mu gihe basengaga, abantu bakomeje kuza. Nyuma y'amezi 3 iryo tsinda ryari rimaze kugera ku bantu 100, barimo abadivantiste, abavugabutumwa ndetse n'abandi bari mu yandi madini ya Gikristo. Ubukonje, imvura n'umunaniro ntabwo byabaciye intege. Urubyiruko ndetse abagore n'abagabo bose bagiye bajya bakora ibirometero 2 kuri uwo musozi mu kujya gusenga. Igitekerezo kimwe kiganje mu bitekerezo byabo, baravuga bati reka dukomeze kugenda, Imana iri kumwe natwe. Bizeraga Imana binyuze mu gutekereza, kwiyiriza ubusa no gusenga, bapfukamye ku musozi basenga Uhoraho bishimye cyane. Byari umugisha mwinshi guhurira ku musozi buri Sabato. Abantu benshi bashakaga Uwiteka mu gihe bahanganye n'ubushomeri n'indwara. Bavuye ku musozi amarira mu maso yabo no kwizera ko Imana ikiriho kandi ko izakora ibitangaza bikomeye mu buzima bwabo. Kubera ko ibintu byose byagiye bigenda buhoro buhoro kubera icyorezo, kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Uwiteka byo ntibigeze bihagarara. Kubera amateraniro y'igitangaza abereye kuri uwo musozi muri icyo gihe cy'icyorezo, abantu 13 bahaye umwami ubuzima bwabo maze barabatizwa. Uyu munsi itsinda risengera kuri uwo musozi ryarakuze, rimaze kugira abizera abayoboke 50 baterana buri Sabato mu cyumba gikodeshwa.